Umwaka mushya, jye mushya. Umwaka mushya, wowe mushya. Wowe mushya, umwaka mushya. Jye mushya, umwaka mushya. Dore izuba rirongera rirarasa, imirasire yaryo iratugeraho, none irasusurutsa amasura yacu irasuherewe. Dore amahirwe arongera adusekeye, dore ubuntu bw'Imana burongeye budutashyeho, dore ineza yayo ikomeje kutugeraho, twongere twishime. Nanone dore umwaka urashize, none undi uratashye, twongere twishime, tunezerwe, dushimire rurimo tugejeje amagingo, tukiri bazima. Muri uyu mwaka ushize nize amasomo akomeye y'ubuzima, yasangijwe n'inararibonye mu buzima, none nanjye nifuje kuyabasangiza, kandi namwe mbasaba kuzayasangiza abandi. Iki ni igihe cyiza cyo kwisuzuma, tukareba bya bindi bitagenda neza, tukabisiba, tukabisimbuza bya bindi byiza. Umwaka ushize nize ikintu gikomeye, nize ko nta kintu na kimwe gihinduka mu gihe ntagikozwe, kandi nasanze ari nta wundi ukwiye kugira icyo akora usibye njye, usibye wowe. Umwaka ushize kandi nongeye kwiga ikintu gikomeye. Nahoraga niteze ko hari igihe byose bizagenda neza, ubwo nzaba mfite byose nkenerwa ngo ntangire urugendo rugana ku ntsinzi. Ariko nasanze icyo gihe ari nta kintu usibye ubu ngubu, aka kanya, uyu munsi, uyu mwaka. Muri uyu mwaka ushize namenye ko gukomeza kwizirika ku mateka mabi ari byo biziritse ibirenge byanjye, ku buryo ntakibasha gutera intambwe n'imwe njya imbere. Niyemeje kubanza kwigobotoreza ingoyi z'amateka mabi, maze nkayasimbuza meza. Namenye ko hari impamvu nyinshi zo kubaho. Mu nzira nahoraga ngwa nkayoberwa impamvu, ngahera ko mvuga ko ikibazo kiri mu muhanda ngenderamo, nyamara si cyo cyari ikibazo. Nyuma nasanze ikibazo kiri mu nkweto nambaye, ndetse n'uburyo ngendamo, ndetse n'abagenzi babi tujyana mu rugendo. Sinabanje gukweta inkweto zanjye neza mbere y'uko ntangira urugendo. None uyu mwaka aricyo gihe cyo gukomeza urugendo, mbanje gukweta inkweto mu birenge neza, ngakenyera neza, ngakomera, maze nkitera umwitero, ngakomeza urugendo niteguye neza, ku buryo nta bindi bisitaza bizongera kuntura hasi, kuko inkweto nambaye zizabasha guhangana n'ibyo bisitaza. Nta kibazo cy'imbeho, kuko nabanje kwambara nkikwiza. Nta kibazo cy'inzara, kuko ntwaye impamba ihagije. Imodoka yanjye ntabwo izigera ihagarara mu nzira, kuko nayitwayemo ibicanwa bihagije, kuko nayitwayemo peteroli ihagije. Namenye ko intsinzi ihora kuri ba bandi batarambirwa ngo barambike hasi ngo babivemo. Intsinzi namenye ko ihora kuri ba bandi bahora bagerageza. Iyo inzira imwe yanze, abo ntibicara ngo bakube amaguru hasi, oya, ahubwo bashaka izindi nzira zishoboka zishobora kuba nyabagendwa mu gihe inzira bagenderagamo itabaye nyabagendwa. Nabonye akaga gakomeye kuri ba bandi bacika intege vuba, ba bandi babona inzira imwe barimo igeze ku rukuta, ubwo bagatangira gutekereza ko urwo urugendo rutagishobotse. Abo batazi gushakisha indi nzira ishobora kuba nyabagendwa, abo bafite akaga. Nabonye akaga gakomeye kuri ba bandi batizera, bamwe batizera imbaraga z'Umuremyi, kandi nabo byongeye ntibigirire icyizere. Nabonye impano ikomeye iri mu kwizera Umuremyi, kandi nawe wigirira icyizere, wizera ko uri umwana w'Imana, wizera ko Imana igukunda. Icyo gihe nta kabuza n'Imana iragusanga. Icyizere ni intwari ikomeye ku rugamba. Icyizere cyakubera amabuye ukandagizaho ibirenge wambuka, mu gihe usanze ikiraro wari kuzambukiraho gicitse. Icyizere kirarema. Izere, izere, izere. Just believe, just believe, just believe. Nakishima cyane mbonye ugerageje kureba iruhande rwawe, ukahabona ayo mahirwe asendereye, kandi ugatangira kumva ko nawe ushoboye, ukigirira icyizere, ugatangira guturanya muri ayo mahirwe akuzengurutse. Byanshimisha mbonye ufashe ikaramu mu kiganza cyawe, ugatangira guhindura inyandiko igize inkuru yawe, wandika umusozo w'inkuru y'ubuzima bwawe, umusozo uryoshye cyane bitandukanye n'intangiriro yayo. Ndareba ahazaza nkabona hari ibyiringiro ko hashobora kuba heza. Ndabona inyenyeri y'umugisha imurikira kure, ariko izi nsanga nanjye nyisanganira. Ndareba nkabona impindurabuzima izi nsanga. Niyo mpamvu ubona nishimiye uru rugendo, kandi nkaba ntafite gahunda yo kurusubika. Ndakomeza njya imbere, ndakomeza njya imbere, ndakomeza njya imbere. Ese ubundi reka nkubaze, ujya utekereza impamvu yo kubaho kwawe muri iyi si? Dore impamvu itumye winjira muri uyu mwaka mushya, ni ukugira ngo uhindure ibisigaye bidatunganye. Uri umwambasaderi w'Imana muri iyi si, ngo igukoreshe mu bushake bwayo, maze uhindure byinshi bitagenda mu buzima, uhereye ku buzima bwawe, ubw'abawe n'ubw'abandi. Igitumye winjira muri uyu mwaka mushya. Ni ukugira ngo urusheho kugira icyo ukora kizatuma isi iba nziza kurusha uko wayisanze. Nibyo, ubuzima bukomeje kukugora, urareba ukabona bigucanze, ukabona habura gato ngo wiruke ku musozi. Ariko ndakubwira, ruhuka gato, relax, relax, relax. Tekereza neza, uraza kubona ko hari impamvu ukwiye gukomeza kubaho. Tekereza ba bantu bose waba uhemukiye mu gihe waba ushize ku musozi ubuzima bwawe. Tekereza koko agahinda waba ubasigiye. Ni wowe bari batezeho amaboko, amakiriro, ibyiringiro, kuko bakubonamo umuntu waba intwari. Muri uyu mwaka mushya, ndifuza ko nawe waba mushya, wishimira ubuzima, uhora ubona ko hari impamvu nyinshi zituma ukwiye kubaho, bitari muri uyu mwaka gusa, ahubwo ndetse no mu myaka myinshi izaza. Muri uyu mwaka mushya, izi ni inama nguhaye nk'impamba muri uru rugendo rw'ubuzima. Nta gihe na kimwe bizagenda neza uko ubyifuza, ibisitaza bizahoraho. Bityo rero, uyu mwaka ukwiye kuwutangirana ingamba nshya zo guhangana n'ibyo bigoshya. Fata ikaramu wandike bya bindi wumva wifuza kugeraho muri uyu mwaka, ubyandike n'ikaramu itsindagiye. Urwo rupapuro uruhanike hahandi ukunda kureba ukibyuka, maze ubisengere wizeye Imana izabigusubiza. Menya ko wihariye ukwawe, ko nta n'umwe muhuje urwandiko cyangwa se igeno ry'ubuzima. Ukurikira inzira yawe bucece. Kwigereranya n'abandi byishe benshi. Kuba barageze ku ntsinzi mu gihe gito ntibivuze ko ubwo ariko nawe bizagenda, oya. Kuba kandi baratsinzwe bataranatera umutaru siko nawe ubwo bizagenda. Urihariye. Jya ukora nk'aho uwo munsi ari wo wa nyuma ufite, nk'aho uyu mwaka ari wo wa nyuma, kuko nawe urabizi, kuko twinjiye mu mwaka mushya, ubwo igihe dusigaje kitagomba kuba kimwe cyangwa se ngo cyiyongere, ahubwo ubwo kiba kigabanuka gake gake. Rero nyuma yo kumenya ibi, icyo gihe gisigaye ntukagipfushe ubusa. Buri munsi gerageza gukora ibyo wumva ko ari byiza kandi bikwiye. Gerageza kwita ku bawe uko bikwiye, gerageza kwiyunga n'abandi uko bikwiye. Ibyo nubirangiza, utuze, wishimire impano y'ubuzima. Umwaka mushya we mushya, reka uwakubonye mu mwaka ushize azatungurwe n'uko azagusanga umeze muri uyu mwaka mushya. Reka mu bukungu, mu bupfura n'ubunyangamugayo, ku murimo, mu myizerere, mu mubano n'abandi, mu mitekerereze, mu myitwarire, mu myambarire, mu migendere, mu mivugire, mu mikorere, reka hose ube mushya impande zose. Umwaka mushya we mushya, umwaka mushya njye mushya. Mwakoze cyane kuntega amatwi. Nizeye ko muri uyu mwaka mushya tugiye kuba bashya, maze iyi si yacu nayo ihinduke nshya. Ntugende udakoze subscribe, bityo tuzahurire no mu bindi biganiro nk'ibi, kandi turishimira kubona ibitekerezo byanyu. Iyi ni Inkuru Nziza 250. Nk'ibisanzwe, mukaba mwari kumwe nanjye, Francis Inkuru Nziza. Uyu mwaka muzawurya amahoro, ntuzabarye. Nakagaruka, bye.